kuba waramenyanye n'uwo mugabo urabyicuza? ndabyicuza cyane rwose kuko nta byishimo nigeze ngira ndi kumwe nawe, habe namba. None se Jani, kubera iki uvuga ngo nta byishimo wigeze ugira uri kumwe nawe? Ubwo ni iyihe mpamvu kandi uvuga ko mwabyaranye? nuko nta gaciro yamaga nk'ababyeyi. None se agaciro ni ukugufata akaguheka akagushyira mu mugongo, agaciro washakaga ni akahe? Inkoni za buri munsi yabaga ari jugujugu, nese ubwo yaba kuba yanyubashye gute kandi ankubita buri munsi, ntavuga ati afite n'inda yayo, cyangwa avuga ati antwite uyu mwana ashobora no kugira ikibazo, naho mbyariye ngira ngo nzatuza, ahubwo ndushaho kubabara. None se Jani, igitondo cyiza wowe ukurikiranye Gilbert TV ndetse na Mbwisukuri nawe MDTV, ndi kumwe n'umubyeyi wahuye n'ibibazo byinshi cyane, aho ubuzima butari bumworoheye, aho yashatse uwo yaririra, ashaka uwo yatakira, ibyo byose arabibura, aho kubona inshuti y'umumaro yagize inshuti itarigeze imubera nziza, iyo nshuti yaje kubaho nta munsi n'umwe yishimiye mu buzima. Gusa mbere y'uko mwakira na mbere y'uko ngira icyo mubaza, ndagira ngo manze ngushishikarize wowe wakoze subscribe kuri Gilbert TV uri umuntu w'umugabo, nawe utarayikora boneraho aka kanya uyikande, numara kuyikanda nurangiza uhite ukora share ndetse na comment, watangira wibwira abanyarwanda ndetse gake gakeya tukagenda tugira n'ibyo tukubaza. Murakoze. Jani, Karama. mfite ikibazo nshaka kuba nakubaza. Yego. Jeannette, mu buzima bwawe ni igiki cyakubabaje? Ese ni igiki muri iyi si wicara cyangwa se wibuka ukumva umutima wawe urenda kuba waturika? Yego, ni byinshi ariko muri makeya sinabivuga ngo mbirangize. Okay, muri ibyo byinshi cyane harimo bikeya nshaka kuba nakubaza. Nyine nko mu buzima bwawe ni nk'ikihe kintu kimwe cyonyine muri ibyo byinshi cyane niyo utekerejeho umutima wawe uhita uturika, amarira agahita agusanga mu maso? Ibintu byambayeho, naje gushaka umugabo ambera ikigeragezo muri njye, nkiyumvishamo yuko njye nta n'undi mugabo nanashaka. Umugabo yarambabaje, twabyaranye umwana umwe w'umukobwa, twigeze tumarana n'ibyumweru 2 mfite uruhinja. Ntangira muri ubwo buzima mba n'uruhinja njyenye n'umugabo twarananiranywe, anyica nabi, anyica urubozo. Muri njyewe numva umugabo nashatse bwa mbere yarambabaje bishoboka byose, numva muri njyewe gukunda wapi, numva abagabo bose ndabazinutswe. Ubwo naje kugendera iwacu, nicara imyaka, nariyakiriye ndavuga nti sinzongera gukunda, ngiye gukadira ubuzima bwo mu rugo mbashe kuba nakwiyakira. Ubwo n'ubundi umugabo akageza kuntwara arambabaza bishoboka ku buryo n'ubu ngubu ntanamukumbura. Ubwo n'ubundi nza kongera gutangira gukunda bundi bushyashya, n'undi na wa kabiri ambera nka wa wundi wa mbere. Jane, ikibazo cya mbere nshaka kugira ngo nkubaze kandi tugendane gake gakeya, hari ikibazo nshaka kuba nakubaza kandi icyo kibazo ukinsubize neza, kuko uwo mugabo wa mbere mukimara uvuze yuko mwabanye umutwitiye cyangwa se yaguteye inda mubana? Twabanye mutwitiye, twarabanye. Wari umutwitiye yagutereye inda iwanyu cyangwa yaguteye inda mubana? Twarabanaga. Narabana. Yego. Mbese Jani, ni ikihe kintu
yagukoreye gituma wumva umutima wawe uhora uremerewe? namaze kubyara ntiyama agaciro nk'ababyeyi, yanga kumpemba ahubwo ambwira yuko ngo yagushije ishyano ko yabyaye umwana w'umukobwa. Mbese Jani, reka nkubaze kino kibazo kandi unyumve gakeya uze kuba wakinsubiza. Mu buzima bwawe ni igiki uwo mugabo wumva umwibukira uretse kuba mwaba mwarabyaranye akagutwara gutyo? Ni ikihe kintu ubasha kuba watekereza muri wowe ukumva kuba waramenyanye n'uwo mugabo urabyicuza? Ndabyicuza cyane rwose, kuko nta byishimo nigeze ngira ndi kumwe nawe, habe namba. None se Jani, kubera iki uvuga ngo nta byishimo wigeze ugira uri kumwe nawe? Ubwo ni iyihe mpamvu kandi uvuga ko mwabyaranye? Nuko nta gaciro yamaga nk'ababyeyi. None se agaciro ni ukugufata akaguheka akagushyira mu mugongo? Agaciro washakaga ni akahe? Inkoni za buri munsi yabaga ari jugujugu. Nese ubwo yaba kuba yanyubashye gute kandi ankubita buri munsi? Ntavuga ati afite inda yayo, cyangwa avuga ati antwite uyu mwana ashobora no kugira ikibazo. Naho mbyariye ngira ngo nzatuza, ahubwo ndushaho kubabara. None se Jani, ikibazo bisengera aho ngaho sibyo? Uvuze yuko umutwariye inda yagukubitaga. Mbese Jani, yagukubitaga utwite cyangwa yagukubise umaze kubyara? Yankubitaga ntwite, maze no kubyara birakomeza. Njye n'ubundi numvaga yuko ari rwo rupfu rwanjye hariho ruri. Rero n'ubundi Imana ikomeza kundinda, nkajya nsaba Imana ati Imana uzampa umwana muzima, nanjye uzampa ubuzima. Ubwo rero ndeba gukomeza kuba muri ubwo buzima, mbona ntabishobora, mpitamo kwigira iwacu. Mbese Jani, wagiye iwanyu ukimara kubyara cyangwa wagiyeyo warabyaye ubana nawe? Nagiye iwacu mfite uruhinja, narabyaye. Ukimara kugera se ubuzima bwari bwiza? Nimara kugerayo nageze mu rugo n'ubundi mama anyitaho, aho umugabo wanjye ati mama arahambeye. Rero n'ubundi urumva yuko umugabo n'ubundi yambereye inyatsi. Umugabo yambereye inyatsi, nuko ubwo n'ubundi nkomeza kuba muri ubwo buzima. Bakuru banjye na mama wambyaye banyitaho, n'ubundi basa nk'aho baba papa w'umwana bakabona mama w'umwana. Ubwo rero n'ubundi mama yanyitayeho, arera umwana, arera na nyina. Umwana arakura, amushyisha no mu ishuri. Umwana ni umunyeshuri.